ushize hanyuma nyirango rero kwizigira za update sinzi niba tuzita update z'iminota 5 ko nazo ubwazo ndabona ari ingingo kubu muri equipe Rayon Sport abareyo bajamaye ibintu birakomeye cyane ndetse biteye n'ubwoba n'igihunga 15 bazibonye ibintu birakaze cyane oh yes ni inkuru itari nziza 15 bazibonye rero equipe Rayon Sport yanze gukora imyitozo Ikipe Rayon Sport avuze ko nibadahabwa amezi abiri y'umushahara ngo bahabwe na prime ebyiri batazakina umukino wa nyuma y'igikombe cy'amahoro uri ku wa gatandatu ihuye rwose ibyo babishyize ahagaragara nta n'ibintu byo guhisha birimo kuko baravuga bati iriya match ayihuye nituyikina bataraduhe birarane byacu bizaba birangiye kuko benshi bari kurangiza amasezerano muri reyo ishyamba siryero namo umugani wabo bahanze induru ziravuga rurakinga batanu amapfa yateye muri reyo ngaho ibi ngibi ariko ntabwo bitangiye ubu kuko ni hafi nka jurunda nkenye za nyuma kugira ngo shampiyona isozwe Rayon Sport ntabwo yari yagahembye abakinnyi bayo ntabwo yari yagahembye abakinnyi bayo baranakinaga bakavuga bati reka dukine iyi niyo sezo ya nyuma tubihorere tubategereze turebe niyo bazaduhemba none si ubwo kuko noneho hari na miliyoni perezida yari yabemere nibagera kuri finali nayo yabaye nka ya mabati hanyuma abareyo bari kugihuye ku munsi w'ejo ariko bakinnyi banze kugendaubundi gahunda bya rejoabakinnyi banze kugenda prime rero ngo ni prime ya sunrise ndetse na prime y'intare mu gikombe cy'amahoro prime ebyiri iyo ni inkuru ikomeye none si ubwo reka mabwire mwabagabo ko tujya tuvuga byinshi bwana mugaragu ibyo noneho turabihera murahera y'umusesengu umusesengu uraduhereye kubera ko niba rero ibintu bajya bavuga abantu ngo abantu barashaka igikombe abantu barashaka igikombe nabo badafite intego ejo bundi epi yari iraje barase abana bibereye hariya ruguru ishorongi barimo baranywa amata bararuhutse bakora imyitozo niba barasamo mbiri abafana muzajya kwirukanka muririmba ngo hari igihe buri kibazo gihari ubwo ni abareyo abari bagiye guhita batangira speculation bavuga bati badutse umuti we nuvuga ngo uretse uza ko nuvuga ngo ruvuga se warubigabuye warubitangiye neza wajya gusoza shampiyona tubizi ko icyo kibazo no mu bintu hari ingingo urabizi ko hari ingingo yageze aho ahamagazwa ndetse niba ruwihari yiteguye umuyobozi aramubaza ni iki cyabiteye byose aramubwira nuba kuba abakinnyi batarigeze bigumura muri icyo gihe cyose bashakaga amafaranga harimo akaboko kwitwa hari ingingo Francis Kochambaye kubwira abakinnyi yarabwiye ati rwose dore ngiye mbacire bugufi buri kimwe cyose nanjye icyo umuntu wese ufite akabazo ako nshoboye ndaza kuba mukemura ariko mumfashe turwane runo rugamba icyo kintu cy'amafaranga tuzaba tukishyuza cyane kuko niyo tirike barebye avuga ati nidukomeza kugendera muri iki kintu cya Kochambaye tuvuga ati turwane uru rugamba bikarangira gutya gusa ku itariki eshatu tuzabihuye buri wese azinga ibikapu bya cyawe Rayon Sport abakinnyi barayizi iyo ikubereyemo umwenda se zikarangira kugira ngo bazayaguhe keretse wifashije inzego zindi zikaze cyane ibyo ni ibintu bizwi nabo rero bakubwira ko resources zawe utinye Rayon Sport ujya kubona ukabona ikurimo miliyoni esheshatu isinyishije umukinnyi wa miliyoni icumi urumva uzabakinira sezo zigiye kuza ariko wowe nta kintu mu gipfana keretse iyo bakigukeneye oya niyo bakigukeneye nkabonana nk'uku nk'ubwo ubonana narababwiye ibintu bya simba byafashe indi ntera abasoma ibinyamakuru mugenda musoma ikinyamakuru cyo muri Tanzania cyitwa Mwana Sport kandi ahantu ibintu bibera danje bundi ngo muri uku kwigumura abakinnyi b'abanyamahanga ngo nabo bari ku ruhembe nibo banze bati bakoze inkuru yo kugenda abanyamahanga ngo nibo ba mbere babyanze ariko umuntu bita Eritier Vumu Nzinga njyana nawe murebye kuri Instagram ya postinze arimo arakora za cross avuga ati ntabwo ibintu byarangiye njye nkamwana ibya bindi by'umukinnyi mukuru arimo arabwira abantu ati morale na kurare turayifite kuri Instagram ye nimugoroba ya postinze akora cross yambaye imyenda ya Rayon Sport avuga ati ibintu nta hantu birajya ibiganza byacu inkuru nziza yindi ko bavuga nyine ngo miliyoni 15 bazibonye zimeze bite ni inkuru nziza ngo ni uko perezida uyu munsi ngo aza kubasura mu myitozo ngo akabaganiriza ngo ashobora kuba hari ubutumwa azanye so ni ukuvuga ngo ikintu gihari
iyo liriti matumu bari batanze abakinnyi abwira ati twebwe ntitukore imyitozo itimatumu eh twebwe ntineguza ineguza abwira ati twebwe ntituri gukora imyitozo utabonye izo prime izo zari ineguza kugira ngo ubuyobozi butajyana bugashyira kugura ukuri abwati ka prime ko karoroshe n'umuntu yakwiporta Rayon Sports ariko so ikintu bitimisha Rayon Sports muri he kutubihiriza match huye tushaka kugira match ikomeye cyane urumva muri mugerageze ibibazo bimwe mubikemure rero classico wabo mbere yawo yugira ngo izaryohe ikipe imwe izafite ibibazo ndi kaze ya ya mbere kuko cyangwa se none cyo kubitira nabona abafana ba FPL banyandikira bambwira bati bati ibyo ngibyo ni mind game mu gutegura ere classico wewe mwana mu gutegura ibyo ugutegura ere classico bizigira ngo ni mind game kono gushinyagura shaha classico okata nuvuga ngo nta nari mi ere classico irajya kuba abantu bavuga ati ibintu byose biri ku murongo Nuba ngo hamwe bavuga bati barinjiriwe abakinyi baraganishwe bavuga ngo byahaga mishara byanze nibiki kugira ngo none uwo gute kuva bibazo azi yabyimye nagira ara mu kibuga kuri kuri kanda wenda bihirwe bakubiti bakwikira mwiza ngo nakano kama indigiye mu gatekerezo icyo kiri aho bari rero baravuga ati ntago twaba muri mayindigiye ati muri mayindigiye twaba icyo rero icyo mura kugira ko kuri Rayon Sports abakino utanga iritimatumu ariko ikabana iritimatumu irimo no kubwira hakurya ishorongi kugira ngo babanze bababasire bako kano bwa ati ako tujye ngura n'umuntu urwaye muri wese tarakoze imyitozo rwaraza kutuva mu nzara so byo ni bimwe mu biranga yarimwe classimo nkuru zinzo mu gitondo turi kuri Rayon Sports nitujye tuvuze hunana kuko nabo ningeze kubwira yuko impuguke za Simba zareme ikino ibiri ya Rayon Sports wice mahoro n'uwa Nyagatare wa Nyagatare ntabwo bawurebye amakuru mfite ngo nuko abagabo babiri bavuye muri Simba bazasisikara hano kuwa gatanu ku isaha isa 10 z'umugoroba bavuye muri Tanzania bagata bagihuye ngo mu gitondo cya kare bazabageze hari ihuye baje kureba wonana eh ngo nuko kuri ibiganiro bisa nkaho ari bya nyuma hagati ye na n'umu agent we ikiya kumuramuzi wakale ngo kugira ngo barangize afe hanyuma naje gutoza muri Simba muri Simba mu byukuri onana ntabwo ari umukinnyi bashaka cyane mu byukuri uza kuziba icyuho cyo bacirisha tuvuga ngo ntahana kino ngo nta mukinnyi bafite wakina onana nuko haje mu kintu cy'ikivandimwe cyane ikivandimwe kiri hagati erega umutoza Robertinho ndetse n'umu agent we umu agent wabo yabuwe Robertinho n'uwa onana n'umwe so byoroshye rero ko iyo transfer yakuruwa cyane cyane ko Robertinho after scouting team urabonye ko onana na Simba yazanye umu chief of scouting mushyashya ariko nubwo ngo ubwo bushya rero n'ukuza ariko ukagenda muri projet z'umutoza na proposition ziwe sibyo yifuza umutoza rero niba buhuje agent umukinnyi akabana mugomba gushakira hamwe inyungu kwera ubwibyo mu agent ko umutoza nawe buriya ibiri behind the curtain haba ari ikindi kintu kiri buze kuza bonga interest ku mutoza n'ubwo umukinnyi ari buze kuza so byoroha rero ko umukinnyi uhuje mu agent n'umutoza uwo mutoza ari kuri position nziza kuko nubwo Simba nubwo Simba itatwa igikombe cya champion ikaba itarageze nkaho yanga yageze ariko Robertinho bamufite icyiza cyo kumwongera undi mwaka agakomezanya n'ikipe kugira ngo projet ze zize kuraniga kuko nawe yavuze ko aho yageze yaje asanga projet zarazaratangiye si wazitangiye so none rero biri nayo kiri update ona nashobora kuba yajya mu kipe yes indi update rero ifite ayo uriye ni Rayon Sports ndetse na APR ni kuri uwo mukino wa nyuma y'ikikombe cy'amahoro namakuru yizewe namakuru yizewe nubwo abayobozi batabikunda ariko amakuru twatwayabonye kuko no mu nama uyu SD ubwe bwite namenye Patrick yakoresheje abakinnyi barangije imyitozo ku munsi w'ejo nimugoroba yababwiye yuko batagomba kugira umunyamakuru baha amakuru ariko ntabwo byashoboka baravuze bati rwose ntagire umuntu uza gutangaza ibyo tuganiriye ahangaha arabaganiriza arababwira ati ibyo bibazo birahari turabizi ni nayo bahaye gahunda yuko uyu munsi nibarangiza imyitozo bazakubonana esigi niba ari mu nama yatwumvisha gute ngo bamubwiye afite kutera mu matwi ngo bamuhaye mesaje bamwandikiye urumva ati ibi ngibi ureko ngo abatabonere ntabwo barabashobora arimo aratwumva wenda ngo ati ntabwo nitaba nona twebwe ikintu cyacu cya mbere ni ugushaka amakuru icya kabiri munabimenye neza urwego dukora ntidushobora gutangaza impuha urumva icyo ni igishoboka wowe niba twanatangaje n'ibihuha ngwino wowe utubwire rugangura ko ushobora gutangaza impuha mu cyumweru gishize nibwo twaje angaha na ko icyumweru cyari ikishize cyangwa iki cyari cyabanje
tuvuga proje ya miliyoni 15 y'iminsi 5 ihuye n'igizatangirira abo nabari bari babitangaje ntabwo zari mu zari mu buzima ariko none se na mama titi ntibaje bakabyemeza aho bati koko nibyo ibyo bintu birahumva ntabwo yari noneho itariki yavugiye yo kugenda ikipe ntabwo irihuye haje ayo makuru abakina kwibwiriye niba rero ubuyobozi kugira ngo ibintu byiza nungwi nubunyomozi tanga twe badutanze imyezi yuko itariki mwari mwatanze kugihuye ntiyakunze bamwe mu bo mwabwiye kutashyira amabanga hanze bayashyize hanze icyari ibanga ryabakitse cyo kuburya ibanga riba ari ry'umuntu bakoresha inama abantu barenga 20 rega rwangu ibanga ni ry'umuntu umwe ubwo wabwiye undi ntabwo bibaye kibanga neshora abakoze mureke ibintu neshora mutegure deribi n'ibindi mu byihore ryo bamwe kwavuza ibi ngibi none ngo kana atari byo mukore ibyanyu ni mwangu ubwo muzaheka mu kisombwa n'abafana mape ariko ufyanga witonde nabikubwiye ngo Eric Rasko igiye gukinwa hari uruhande rumwe rumwe ruvugamo ibintu byo gucumbagira nka Gajolite wabandi urundi ruhande rwe ruva rumeze neza ari yo wagira ugakotirwa mwivi abakunzi ba EPR bitonde byo kuvuga ngo babigendeyeho ariko nabo barabizi batwandikira ngo bavanguriye ari mind game ngo ntabwo abarayo batuyobye shako ari mind game wuye ngo ari propose ntabwo ngo isjuhe wa Rayon Sports namenye Patrick ndumva ngo we yavuze ko ako akanya gato yavuze ntabwo ari bukunde kuri telefone kuri bikora bwa ngo reka basi mbaye ngira amakuru mba arabwiye ngo kira kintu kimisi itani huye ira yari proposal ubari babyifuje ariko none bagiye kureba ngo mu mungiro yabyo ubona ibyo imisi itani yavuze gukunda ucyo kintu none cyo kuguma ngo tuvuga ngo ko bataragenda ngo nta gitutu bafite cyo kugenda kare kuko bo bazige bagomba kugendera hanyuma ikira arambira ngo prime ya Sunrise ubona abakinnyi ngo barayimaze ariko ibyo kubwiye ko yatanga ngo bivugiye kuri radio iyo nama ngo prime ya hehe wa Sunrise iyo namenye ngina ngo barayimaze hehe ubwo ne ibyo navugaga ndimo narakonta inkuru ya SG awe message wewe turavuye live ku telefone yana katemenga ze kuvugira kuri radio yu so no rero ubwo nagira ngo tubize rero ku kumeza y'ubusese kuki wa namenye muri bretse gatoya namenye kuki urimo kwirana umuntu ukamwandikira message undi ukamuhamagara rwo cy'amafaranga berimo ngo abakinnyi ngo ni speculation ngo ari byo yihorere mwana haba imishahara na prime ego ngo ntabwo ari byo yabyemeza ko prime yo sport nta kintu abakinnyi bayo bayishyura Sunrise oya kakubwiye ibyo ngibyo nta kintu kimwe byibuza kubwiye bagomba bakire ibi ngibi netwe kipiri muri position nziza n'abanyereka tumwihora ibi rero bonanye shadashaka ngo twivare ibintu mu nzira ngo batagire ngo batagire ngo twere tuba twakonsirise n'ubuyobozi reka nsome sobanura abantu ikintu yego kuba umuvugizi wa ekipe ntabwo bivuga kubeshya exactly ni ukuvuga ngo niba ndi umuvugizi ngomba kugarda honneur yabo nkorera nkagerageza kuzajya ntanga ibisubizo bikeya kugira ngo ndinde ari nubwo biba ngombwa uretse gato umugara kugira ngo manze nshyireho icyo bita privacy cyangwa se nanicecekere kugira ngo ibyo bintu nakomeza kujya kubivugaho kandi nzi neza ko ibintu ndimo ndavuga atari ukuri bwana namenye nta kibazo reka tukumane umubano mwiza hagati ya RBN na Rayon Sports ariko icyo twakwizeza cyo nuko ibyo uvuze ubeshya abanyarwanda ubona amaze kwinjira muri sisteme y'amatike hamaze kugurwa ngaya hasigaye angana imibare sisteme so bita event tickets per press segment ubwo ngo bigiye bigabanyije eh per segment urumva ngo urumva VIP hamaze kugurwa amatike 135 mu myanya 400 VIP hamaze kugurwa amatike 135 mu myanya 135 ubwo ni VIP nani VIP ni kimwe cya gatatu asigaye abantu 165 muri regular hamaze kugurwa amatike 362 kuri 611 bazicara 311 regular ni mu mpande z'icyubahiro ubona uvuga ngo amatike amaze kugurwa yo ni 70% hejuru muri VIP amaze kugurwa 28% ni 287 muri general ari naho hajya benshi muri general mu matike bitatu ahasigaye hose we ha bibiri ubundi ku munsi wa matike ubu ni bibiri tuvugana harimo imyanya 600,500 hamaze kugurwa amatike 4,026 byibuza ku rugero rwa 89 9% amaze kugurwa muri rugero amatike hafi kurangira kabaye hanyuma amatike yose amaze kugurwa
ni ibihumbi bine magana arindwi na tatu mu myanya ibihumbi birindwi na magana inani ibihumbi bine urumva Claude uzimibare ujanishije otomatisi ya stade ntiyagize yararenze mbere ku mirongo itandatu ijana hasigaye abantu ibihumbi bitatu n'ijana amaze kugurwa bine magana arindwi si kwa kabiri munsi kwa kabiri kwa kane z'abantu kugira ngo mvuge uburyo iyi match yafashe indi ntera ninjoro nagiye kumva numva umuntu arampamagaye ati akisera ati bimeze bitatu amatike ageze he navuga se ko ntakomeye ati ni mama sava ati ni mama sava ati ntabwo ndi mu gihugu ati ngurira amatike ati ndi Bujumbura ati ngurira amatike ya VIP ati ningeraho aho ngaho ntari ibi nzagusubiza hashize iminota nka cumi n'itanu numva umuntu nawe aranyandikira ati ibintu birakaze ati nini ndavuga ni se nawe izi nimero ko ntazizi ati ni ndimba ati ati burya mama sava guhamagaye ati turi kumwe ati nyamuneka ati ayo matike adashira ndavuga nti ibintu byakomeye bari Bujumbura nayo abaguriye nabe naboherereje iyo manshi irakomeye barambuka akanyaru bakabinjira bakabinjira sirida ariko karebo yabuze ati aho kugira ngo rero siporo itsindwe n'apere ku gikombe cy'amahoro afazari umutima wahagarara undi muntu namenye ngo uzaza gufana reyo uri inyuma yabo cyane nyange ngo azahaca ari kujya muri kampu y'i Burundi muri ekipe yabo nasiyonali ariko ngo azaca mu Rwanda arebe iriya match aje gushyigikira Abarundi bene wabo batoza ikipe nyange wo muri Nice aravuga gushyigikira arenge ngo nabatwegeze n'amapfu ihuye ibintu biri ku rundi rwe yakira nakundiye karebu niyo mpamvu nanone muvuze iranje sinza cyane yo kutiba yo gukira niyo wibagirwe gukinga hariya ko bivuga kutibagirwa wavuye kuba yamaze arashyira ariko nibagirwa wambeho ni ikintu rero n'abakinnyi bari bakwiriye kwigiraho bageze aho bagira kandi wenda hari uwo bikesha bakazagaruka kumushimira nta kintu wahamuvunyi kamera muri kaiza chiefs umukire yamuzaniye jesi umukire ko ariko utabona amafaranga umuha ubwo mukora akarukura agasembora amuvunyi nta kintu yarambwiye ati ngiye mu by'ukuri naba koko ni iki kintu navuga kuri iyi si navuga naje gushaka ko ati ngiye naje ahantu yibera ahantu hameze nko mu kirwa urumva mu rugo mu nzu ni umu designer ni umu architect mu rugo mu nzu harimo urutoki ruba rucamo amazi ubibonye uravuga uti ibintu ntabwo biriho urumva urutoki rurimo amazi ubona ibintu binyuranamo ntabwo wamenya ibyanibindi bintu arambwira ati nyine naje kugerageza guhagarika gutekereza ati n'utuntu n'utuntu kigali abantu baba bararenze bashaka amafaranga suza vedasita hariya peti furere bamuvunye kibuye nizera ko ameze neza oya urabona bya bindi wavugaga mu bya aquarium hamwe nyine haba hari ibifi by'ibibarene biriya ngo nibyo biruhura abakire hari umukire wabyubatse hano hirya ikinyinya bitembera mu byuma nk'aya mabuye yo muri mabutike y'umweru n'umukara ingwiri ifite buri ugenda urikoraho ibitekerezo birahinduka mu gihe abandi bo bari kurwana no gushaka ayandi roho abandi bari kurwana no gushaka ayandi roho abandi bo bageze aho bavuga bati gutekereza narumva narishaka ahantu natekereza ese ni amayobera wanawe ni ko iserekane ko imeze hamwe uhasanga imisozi ahandi bibaya ukuboko niko natwe tutareshya cyane kuba hose isi yaba iri furati hose natwe tutakuba ubu ibintu bose by'ubushobozi turamaze kubona umuterankunga wa aniveriseri yawe natwe tubyungukiye inde reka tube tumugize ibanga